Hano hantu uko ndi kubona hakinze bariyora ubu, ariko kankomeza mu gikari nje kureba ko bariyo. Yiriwe. Yego. Iswa ariyo mwa? Iswa ariyo? Arakwambura se? Ariyo, mbwira niba ariyo mwana, mbwira. Ariyo. Mushaka nona. Utahirisha. Oya. Ni wiki. Mushaka nona hari. Ni wiki. Ni wiki. Oya, hari ibyo ndi kumushakira. Ahubwo uzunganya ni wiki. Yera. Mbwira niba ariyo wowe, nta bindi, njye nicyo nshaka. Amara iki? Oya, mbwira niba ariyo, njye hari akantu mushaka ariko. Kamaze gute se? Ndi umwana we. Ahari ahatari nje uba guhari. Ngira. Oya mwanjye, namukoreye akantu none aranyambuye, njye ndamushaka nganyishure. Nyina vuga vuba gaku. Vuga. Mbwira. Eh? Aranyambuye mwana we. Ya wamukoreye iki? Hari utubuye nari ndi kumutwarira ari kubaka iyi nzu, ubwo rero Waramaze. njye ngiye kugenda. Birandeba se? Njye ni ingaruka. Nije kwe. Oya, ni ingaruka, njye ni ingaruka, iyi nzu zayirimbagura. Kunyaga. Ziba. Ayubaka nicyo iyi nzu ayubaka mwana, iyi nzu aya mabuye nicyo yatwaye. Umva, njye ni ingaruka. Ziba. Uru rugi ndi kubona nayo nta n'amafaranga agari. Kagende kagende, ariko si umubwire, umva, umubwire ko ndamuteza umunyagisaka. Ukuvuye wa mwana mutindi. Iyi nzu umva, iyi nzu kagende kagende, iyi nzu ndayiteza inkuba. Ubu bugabo bw'itegeko. Inkuba. Ndikwirukanka kumagana hejuru. Cyane avuga uvuye wa mwana mutinde ko rumeze. Tumye ibigendegera munda neza. Uzi ndabona ibindi gute. Ndebera di. Koko mvuze cyane imisazi iraguka. Mbuzi birajamo, mbuzi. Kuvuga ngo iki gihe ndi kuyaruka hamagara hejuru si nanga rwera uje kunsaba nta nibyo ntanaruha ibishimwe ariko uyu muntu basa nkaho bamuhenze. Byaryoha guca Rebera di tumwishira vuba ama ntayakozemo napfa kugenda najamo ibiriya. Bigira ngo bazaduteza inkuba, bazaduteza inkuba ngo utariko. Papa. Ye. Ubuze agashe kabereye hano. Agashashyize. Abaye agashe katagiye kubasa. Anda. Biba bavuye hano. Avuze ngo iki? Uzajamura abantu papa. Kashago. Yabona mwambuye se? Uramwambuye. Ako ajya kuja n'igisaka. Ndiko avuze akajya ujya ni imikangisho shaza ni imikangisho. Uko wigenje uri bubona uyu munsi. Umva amaguru atakaja mu mutwe. Ako sha wagira kasha. Wagira ka nuko nkuko papa nawe ako abatwaye uko bangana. Bane n'abandi. Uko bamukiye uko twungana sha. No mpamvu bakwise byago. Mpereza sha, mpereza inkoni y'abakuru sha, mpereza. Sha. Wararezwe waraturezwe. Hajya mu muryango iki? Niko sha. Genda ka safiriya naraye ngize ku mugoroba twaradusigaje kakari karimo udukoko tw'udutsima zane. Inzandiko nyinshi. Hano hose ukuzaga inda gusa. Genda sha, genda sha. Ubu sinabishobora. Genda sha. Zano sha zuzambya byashandi isonze imbwa. Nabiriye. Eh? Ntabiri. Wagize ute? Uva bya bikorwa by'umutsima ntabiri. Akasha mwana, ugiraga urudamu ngo wabiriye? Ntabiriye. Narangiye gukora umutsima, ndayubika, ngo nsange ngo twinye, ngo mbone ukuntu ndaduharura neza, ngo wabiriye. Ntabiriye rero. Ariko sha, urwo ruda rwawe utazi, ariko sha, ngajya nzana turiya tuboga, noneho turiya tuboga twa tuboga twaraye Izi tutujya. Jya nabanyashira mu ntara munsi y'uburiri, ngira ngo wazinsigiye. Ariko urugwana, ariko sha, bite byawe? Nyine tugeze amezi baga hano. Urakoraga se? Eh? Urakoraga? Ndakoraga, papa, nawe. Aya tawaye nawe, genda kuzana kagasafuriya karaye. Ese wowe wajya kubishira hose, wowe wibutse za mwe wishira kure kujya ni nzamite mbibona, ngo nabibonye mpita mbijya. Nahishe kugira ngo utuze ubibone. Eh. Kurwanara. Uzi papa sasigira umwana, papa sasigira umwana. Nawe usura umwana wa kintu wakivumweho. Uranuka, uranuka, rebera. None dukora iki? Eh? Ariko pa, mfite igitekerezo. Naho ubundi mwana, ubwo ngiye kuguha akarasi, iriya nzu yanjye uzayubake neza. Wabonye yuko no kubaka kiriya kibanza kugisiza byarunze, urumva? Iriya nzu uzayubake neza, ariko nuramuka upinyuriye inzu nabi, Ndi kubyumva. Iriya nzu nzayigusenyesha. Yijiretse inama nanayambariye. Ndakubwiye ngo iriya nzu nuramuka uyubatse nabi, iriya nzu ugomba kuyigusenyesha. Oya, ndi umufundi, ukanze uri kubona nambaye n'ibintu bya gifundi se, ubwo ntabwo byambariye. Nizeye yuko rero ubwo uzanyubakira inzu neza, nta byo kwirirwa Akuze ama urayitobagura. etaje twubatse wowe sha. Utazirigura ntubatobera inzu. Izazo ko bamakusa zose nitwe twazubatse. Ibyo ngibyo ntaho bindeba rwose, upfa kunyubakira Komera neza. mudugu. Komera cyane mwa. Komera nawe. Nasi mudugu ko numvise ngo muri gutanga supanete, nza kwika itangezeho. Supanete ni uburangazi wagize, wanze kuza kuyifata. Twahoze turabahamagara ngo muze gufata supanete, ntimwirirwa muraza. Ariko mudugudu, nawe ntiwanoshiraho koko. Ubu si nari ndi kugira ngo ndayibona, mbone icyo guha abana. Nese ubwo mudugudu nawe koko tugenda uje Icyo kugira ute? Icyo guha abana. Guha abana? Supanete. Nyigurishe nyine. Uyigurisha nta supanete, nta muntu n'umwe wemerewe kuyigurisha. Turazibaha kugira ngo muje muraziryamamo, mutazategwa n'imibu malariya. Ariko mudugudu koko nawe, ibyo bintu bikoraga abahazi. Nese waba udahaza ukajya kwirigura izinga mu kintu kidafite 12, ugomba kukigurisha ukabona icyo guhahira abana. Oya, ntibishoboka, ntibishoboka. Ahubwo cyakwenze iyo supanete ni iyo kuryamamo, kuko urabona ingwara ziri kugenda ziriyongera kubera mwewe mugafata supanete mukazigurisha. Ntaribwo ntazongera kuyigurisha, tugenda umpimwe. Tugende njye kuyiguha, nta kibazo. Ziya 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 umuntu umukundiye bara. Nkukunyuza hihiro, uyu munsi umugati wabonetse. Aya ngaya n'ayashaba, aya ngaya nayo ku nteza shaba. Ese shobora kugira ngo aragwa anamenya ruzi ubwenge mwa ibihumbi bingahe akanya nkoreye, si uri mu rugo waba wayabonye sha? Aya kugira ngo kwikunja guca byo si akazira. Yewe we, yewe, abandi barava he? Aya kantegereza ariko aya Izi supanete tugiye gutanga. Si yakwikunja guca byo si akazira. Kuko turi kuzibaha mukanga mukazigurisha. Ziya zi zi ziya. Umuntu uzongera kugurisha Abo ni abandi supanete baje ni kabisa. Sha, ntari mwa, nzayifata neza yo, ntariba. Uyu ni Byago. Byago, ndakubonye ukanyica amafaranga ganjye. Reka bayakorere we.